Nongeye kubasuhuza kandi nabashimira abakunzi b'ikiganiro Amateka y'u Rwanda yazimiye. Mwari muri aho, turabakunda kandi tunabifuriza ibyiza. Bityo namwe mujye mutwifuriza ibyiza kuko nibyo twahawe. Rero ubwiru burakomeje, nimubona ikintu ngo kiri hano kiba gifite impamvu kiba kiri hano. Ngira ngo dutora muri 2003, tumaze gutora baciye ibyitwa gacaca, bambe ibyitwa nyakatsi, nyuma yaho baza gukurikizaho gutwika amashashi no gukuraho ibyitwa amashashi. Ese ubundi amashashi yari iki? Yarahagarariye iki? Ese ubundi iyo nyakatsi yari iki? Rero hari icyo ijuru ryabivuzeho, katwumve ibyo tuba dutunze ariko tuba tutazi ibyo ari byo. Bakunzi b'imizi y'ukuri, ngira ngo murabizi ko turimo kwiga ku isano y'inzoka n'umuntu. Rero ibi turimo kubibwirwa n'ijuru, kuko niba kuko biba ari ubwiru ariko bubwira abakeneye kubwirwa. Rero nta kintu na kimwe mwagiye mubona aha kiba kidafite impamvu itumye kiri aha. Rero ngira ngo ubushize nababwiye ku gasume twahawe muri 2002 twitegura gutora muri 2003. Rero murabyibuka ko byakurikiranye no guca amazu y'isoko bitaga nyakatsi yabaga afite agasongero gatereye mu gihorihori cy'inzu y'umubumbe w'ijuru. Rero nihuse gato hakurikiyeho ibyiswe guca amashashi. Ngira ngo abakuze murabyibuka, ubwo abana ntabwo babyibuka. Rero muribuka ko intambara irangiye hari amashashi y'ubwoko butatu. Rero iyari ntoya yari umukara mwiza worohereye nka wa wundi umuto nka wa wundi mutoya uwo mu bima, woroheye nka wa muto wo mu bima, avukana nka ka gashashi korohereye ka wa muto wo mu bima avukana, yahawe n'ijuru. Maze kakitwa ubusugi buhagarariye ubusugire bw'u Rwanda. Noneho wakomeza kuburinda bugahesha agaciro umubyeyi ndetse n'u Rwanda umubyeyi. wawe yisanzemo. Noneho bati uriya mwari w'i Rwanda yararezwe ni ukuri, ashobora kuba akiri isugi. Nuko ukaba uhesheje agaciro umubyeyi wawe n'u Rwanda rwe. Noneho kuko mu mizi yacu ni inkuru, kuko mu mizi yacu twubahaga umwami, inka n'ingoma. Bati yashashi yavukanye ni ukuri, aracyayifite, uzamushaka ni ukuri azaba yishakiye umukobwa warezwe. Rero iryo ryari ishema ku mubyeyi wamubyaye kandi wanashaka ukanaguma guhesha agaciro uwagushatse. Noneho rero bagombaga guca amashashi kuko biteguraga kuzakira iri terambere, biteguraga kuzakira iri terambere ry'abanyamahanga bagiye kuzana inganda, amahoteli menshi n'amasantire n'imijyi. Noneho amashyamba y'inyana z'amashashi maze aratemwa hirya no hino mu Mutara, za Kamate, Buhongora, Ndama, Kamagiri, kugeza ku Kagera, mbese Kirebe yose inyana z'amashashi bazimaramo, maze abahinzi beza bamanuka ku bwinshi, batanyaguza amashyamba ya bwa bwatsi bw'iz'uburanga, maze ya mirambi y'ubwatsi bw'imburara iterwa ibigori twakiriye tujya guhabwa gereza y'1930. Ubu abato barimo kuvuka, ntibazigera bamenya inyana z'amashashi yabaga afite amahembe, nk'uko abarimo gukora umuhango, nk'uko barimo gukora umugenzo w'urushako, badashobora kumenya uko umukobwa w'isugi yabaga ateye, kuko uwo muhango uba abamaze abamaze kumurunguruka bagira. Bagira umubare mwinshi, abamaze kumurunguruka baramaze kuba umubare mwinshi. Rero ntatinze, ishashi y'icyatsi yabaga nini ho kuruta niyo babaga kurutaho iyirabura ihagarariye amashyamba y'abirabura. Noneho hari indi yigeze kubaho ari umutuku, cyo cyabaga gihagarariye iriya si yo hakurya ya za continent zose. Rero uzihuje ntabwo zangana na Afurika. Niyo mpamvu iyi y'icyatsi yabaga iri munsi y'iyo itukura. Rero icyo cyo cyacitse mbere, hasigara iz'iwacu, imwe yirabura ihagarariye ubusugi, imwe yirabura ihagarariye ubusugi bw'umukobwa, kugira ngo ya mpore ihagarariye incira izashakirwe isugi igifite ishashi igifite ishashi yakuye mu ijuru, mu ishyamba ry'inzoka zo mu nda. Noneho iy'icyatsi niyo ncarwatsi ihagarariye inyana z'amashashi z'amashyamba. Rero bagombaga kubica ndetse kugira ngo abanyamahanga baturutse mu Burayi, aribwo bwiswe Uburayi, maze burire ab'uburanga bw'abatunzi, maze tubone ubukire bwabo ku isi, twamburwe ubutunzi bw'ijuru. Nuko ijuru ryahinduye Abanyarwanda twarihemukiye. Nuko ijuru ryari ryarahinduye Abanyarwanda twarihemukiye, kandi ryari rimaze kuduha imbabazi y'ibyo twari twarakoze mbere. Rero muhame hamwe, niyo bigitangira. Abajya i Rusororo n'ahandi rero, abakora iyo mihango barunguruka kugiye, ubwo ni umupfu, kugiye nabo ijuru ry'ukuri rirabashuhuje, ijuru ry'ukuri rirabashuhuje, kuko. kuko muri ku butaka bwaryo, ariko ni igihe gito, kuko ibiryoherera ntabwo birama, ibiryoherera ntabwo birama. Tuvuzeho gatoya guca amashashi, nabivugaga nsa n'uwihuta kuko mba mfite igihe gitoya. Guca amashashi, twendaga kwitegura abanyamahanga bari bagiye kuza, bagiye kutuzanira bwa bukire, inganda, ibyo bibene nk'ibyo ngibyo, kugira ngo ya masugi yacu avukana ubusugi bwiswe amashashi bazakirwe na bazakire b'abanyamahanga, abakobwa bacu b'uburanga, ya mashashi bayakurireho hirya no hino, hanyuma ubwiza bw'ijuru aba yaravukanye abwamburwe, namara kubwamburwa ubwo tube dutesheje agaciro ijuru ryacu, tube dutesheje agaciro ababyeyi babyaraga ayo masugi, bakazashaka bakiri amasugi abandi ari imanzi. Urumva rero ni ukuvuga ngo ibi byose ikiba kibikurura kiba gifite impamvu. Nabivugaga nihuse, ariko abazakurikirana ibiganiro bajye bakurura gahoro gahoro, ikiganiro wongere ugikurure ugisubiremo, wongere ugikurure ugisubiremo. Ikintu cyose kiba kiri aha ngaha kiba gifite impamvu kiri aha. Ikintu niba bagiye kugikuraho bari bagisanze aha, baba bagomba kubanza bakamenya ubundi cyari cyaraje gute. Mugande iyo ugiye nko mu Bugande bajya kuguhereza ikintu, niba ari umugati bagiye kugupfunyikira, niba ari iki, bagushyirira mu ishashi ya yindi umukobwa avukana, ya yindi ihagarariye amashashi twagiraga y'inka z'amahembe. Iyo bavuga amashashi baba bavuga amashashi, iyo bavuga amashashi baba bavuga ubusugi. Urumva ni ukuvuga ngo ibyo babikuyeho, batuzanira bya bindi byagiye mu isezerano rya mbere, umweru n'umuhondo. Ubu dufite envelope ihagarariye imihondo, tukagira na bino bifuka by'ibikondo bihagarariye abera. Bakuraho ibya mbere. Ese biriya igifuka, kino gifuka cy'ikinuza cyo kirabora, haba hari impamvu. Ese ko dufata ibintu, ko tugura ibintu bituruka za Dubai n'ibiki byose, amateleviziyo n'ibindi byose, ntago biza muri ya mashashi? Kuki se mutabihagarika? Natwe tuba turi abatekinisiye, twirirwa duhambura ya mashashi. Kuki biza biri mu mashashi bikakirwa? Rero ikiba kiri aha kiba gifite impamvu. Twa dushashi tw'umweru, twa tundi bapfunyikamo imyunyu, kubera ko ari umweru ntabwo tujya ducika aha, turahahora. Ariko iyo umukara ntiwayibona, iy'icyatsi ntiwayibona, ibyo byose ntiwayibona. Ariko kariya gahora aha kubera yuko gahagarariye wa mweru nyine, wa mwera. Rero turabashimiye, ariko mujye mugerageza kumva ubundi ubwiru burimo buravuga iki. Bariya babaho kubera baba bagiye gukurura imbaraga ziri muri buriya butayu bwa Illuminati. Turabashimiye.